ejo hawe ni heza haguhishiye umunezero nyuma y'ibihe nyuma y'ibihe nyuma y'ibihe hahishe byinshi nyuma y'ibihe nyuma y'ibihe. Mwamutse ese ko waramutse waguriye iki mana yego komara nanga ko waramutse hari amafaranga ndusha wa muswa ntayakurusha se ntago nzangaha kuguhahira kugira ngo ubone amafaranga se niwe nyampu ni njyewe nyine niyasogiye agasi hakuguzana kugeze byari uzana kugeze byari tugasuze ubwira abakiriya nabi narumiwe uzigera ugera amafaranga ugira utike nk'iya ariko rero Simoni nari nkuzaniye amakuru buriye ubushize narakubwiye uzana ibintu byinshi kagira inkuru urabona iri duka ryawe ukarireba udashaka gutera imbere nk'ayandi maduka yose kandi nakurangiye ko nzakwereka umuntu agahita gukiza umva hano hose yakuze ukagira ya hejuru ubwo nabyo nibyo bikubanye wawuze uritagira n'agatenge cyakora mose wabere ariko wambonye uracyabona nza guhinga iwawe se wambonye hanyuma nkubaze uracyabona ngenza guhingira umuntu hanyuma nkubaze wowe wananiwe kwijyana ngo gushakira umuti asoni ariko rubize nanjye narago wa mugabo urabona iki nacyo kije kumuntera reba uko gize atasiyo mbaba nataspe na mugabo dore igihe ako si kibasumba Simoni narago abagore ni nuhe muzimu banteje mu kabyara niboneye nabibona ngende nyamuhe tuzamukubita uretse biriya bisatse ariko komane muje se madam ugenda utareba mbabarira ugenda ureba hujya mama mbabarira madam mbabarira rwose muri iyi minsi ibibazo byabaye byinshi isi iri kutubaga nta kintu komane muje ubu uri kwiseta rero oya ugenda ureba aho ujya abantu bose bafite ibibazo urumva ujye ugenda ureba aho ujya aha wasanga we waravutse ugasanga inzira zirahawe nta buretse ntabwo ari we wazanye abana ku ishuri bakaba bataragarutse abana sikoza abanje ukabyara ukumva uko abana bamera ukabona kunsakuriza umbaza abana ariko mwega kaza kwimini ariko madam babarira n'ukuri nguri directrice nari ndangaye uyobora iki uri inkomyi ntubona ugenda utareba si ikibazo ra babarira ukabyaro nta n'ukuri nari ndangaye urangazwa se niki mwabasema muri mu mateka mufite ibyo murimo swarungushije mu muhanda genda rwiza abantu bose uyu munsi ndeba ko niba bacagagurana ndagirana biswara nk'uko mubizi rero ubuyobozi bukuru bwamaze kohereza Apollinaire ku ishuri ni nayo mpamvu Gustave yatujeninze rero murabizi neza ko umutekano w'igihugu ari inshingano zacu niyo mpamvu mbasaba gukora cyane mu gihe gitoya aba bantu b'ibiyobyabwenge bakaba barangije gufatwa buri wese akwiye gushyiramo imbaraga ze nk'uko bikwiye Fande ariko ko hari gahunda bafite na Apollinaire uranyakumara no kwanza ukagasoza noneho karangira wenda ukazabona kongera kugaruka kugira ngo byose tubone akari ku poti gato dutanga. Oya byo ntekereza ko nimba dukorana nka team twagombye gukora nka team nta kintu na kimwe twagombye guhishanya hakavamo ibintu by'ubwiru. Oya nta bintu by'ubwiru nk'uko mugenzi wanjye bivuze ahubwo no kwiyo plan nge na Apollinaire twe twayitangije kandi nta wundi muntu uba ugomba kuyinjiramo. Mu by'ukuri rero ndakeka dusa nkaho dusoreje ahangaha
mugende musubire mu kazi ejo mu gitondo buri wese anyereke plan y'icyumweru afite sibyo sawa Allô? Yes, Roger. None ko nagushakaga cyane. Okay. Numvaga ntekereza ko uri mu misozi. Niyo mpamvu. Okay. Hanyuma rero reba koresha uburyo bwose bushobotse nkukeneye mu minota itarenze 10 hano kuri hoteli. Okay. Sawa. Ego? Good evening, boss. Good evening. How are you? Yeah, I'm good. None se, boss, ko mudasanzwe mumpamagara bwije, hari ka gahunda se mwari mudufitiye? Urebye nuko nayo ngukeneye cyane. Urabizi neza yuko nashaka kugira ngo wa mudamu nabonye mwe muri kumwe tumwinjize muri business kubera yuko naratekereje nsanga kubera ko ari umudamu aba nta muntu n'umwe wamukeka akaba ari uzajya tubikira imari yacu kandi nabonye anakureba akana ko mu jisho. Boss, to be honest, uriya mudamu usinzi. Uriya mudamu uzi ko ari Simoni wamwinjiye. Uriya mudamu rero ndumva tutamukoresha kubera ko how come dushobora gukoresha umugore n'umugabo muri iriya business? So we have to think about it. We have to be careful. Bashobora kuzadukorera ibidakorwa. Wenda ntabwo nigeze mbikubwira ariko Simoni niwe wamwinjiye boss. Umva rero sinzi our business nimba yaraninga neza. Okay. Umva nkubwire. Ikintu ugomba gukora wowe bikore. Genda umushake. Cyangwa se muhamagare. Mushake umwinjize muri gahunda ibindi tuzaba tubitekereza nako uretse gatoya. Reka jyewe nihamagarire uriya mugore mugenzi we aba ari we ugenda akamureba akamuganiriza ku buryo tuzajya kumwinjiza muri gahunda asanzwe abizi. Yes. Sibyo? Aho ngaho birumvikana n'ukuri. Ubwo ibisigaye jyewe ndamwihamagarira.
mwe Waramutse. waramutse neza hanyuma mbwira Natacha ari he? Natacha? Kamara rwose. Waramutse. waramutse ari he Natacha? Sema kuva ryari Natacha turarana? Kuba mumbaza buri gitondo. Nakubwiye ngo Natacha namubuze ntawe uri kwa se wawe namuhamagaye kuri telefone irasona ntagire uyifata hanyuma uri kumbwira ngo iki ngo nago ngo murana se ndi kukubaza aho ari. Natacha uruhinja rwabura nta kibazo mwiro basanga agiye no mu siporo. Muhi harya nkubwire ikihe kirimi wumva yego wenda ntago nashobora mu ndimi mwiga ariko ndi kukubwira ngo Natacha yabuze. Natacha yabuze? Yego nyine wamuhamagara mubura. namubuze twajyanga kirwa Natacha. Natacha nta kibazo ntago ari uri bumubure. ngaho ndabwira Shyaka gutya akasubiza ibi cyangwa ntanasubize. Natacha we rwose wagira ngo baramumugije none ngaho reba namuhire nawe nta kintu bimubwiye. Abana nabyaye kuki badakundana? simbizi ndarebera harya handi hantu yakundaga kujya nihera ntabwo. Kigabo we nushaka kuryama usinzire uryama uko byumva ushira ibitotsi tekereza ibyo mwumva ariko nzakuzunguza uzamenya nibwo uzamenya ikibasumba wundi we muri we hari ikibasumba se umugore wa nkoko kushira sinzere shirime mugabo mwiza mugabo gikundiro ubushukema ndagukundira biza ariko siko nta muntu nigeze shyira mutima wawe ntawe niyo byamye niwe ndota sinzi niba nabizi cyangwa icyo bibona nukuri kw'Imana ndagukunda bimwe ntazi n'ibyo aribyo byandenze cyane ndagukunda ujye ubibona zaho sura ko nataye iwanjye nkazi wawe iyo ndahane kugira amahoro shamu kugira nk'ibitotsi sigaye nabibura ariko urukundo ukunda no wagira ngo mugutererane cyose nenda gukunda ndabizi pe mugabo icyo ngiye kugukorera ndashaka kukubakira inzu rwose mfite surprise nyinshi ndi kugupangira c'est vrai. Ako shiri rero nanjye nari gufite ka surprise nibyo kuri mugabo nkunda kwe reka njye kukakusanira ngaho. Petit vieux cochon, vieux vieux vieux. Debera wan. Ndakasha. Ndakarakona ibyuki. Ukakubitira. Kudebera kayino ndaje. Gufero neza mahari sana. Neza na. Kana mahari. To, nagira ko. Agusha. We Shyaka. Shyaka. Byuka tujye ku ishuri mwana. Byuka. Mbona tujye. Byuka mwana tujye ku ishuri. Umva se. Ai kinacyo shawa. Ngo cyo ku ishuri cyaha twitse gusa. Umva se tugende. Byuka tugende kwiga. Amba tujye ku ishuri mwana juva muri ibyo gije muri.
ndebera ibintu mwa muri wege nabyukiye muhamagara kuri telefone byuka mani tuvanike umbyutse bityo ambara mani tujye ku ishuri twakerera ubu isaha nizo ubu kiryamye ushaka kuguma amanota mwa ushaka kugira ngo turacyarya koko ukabyara Rube ino shuka ntabwo nayishipinze ejo bundi Mateo usubire mu mafaranga yanjye singiye mayitata mu we na shaka simuyikoze itorosho kandi urabizi nari tusho tuba dukeneye tujye dukorwa ahangaha none dore murayiciye shaka agomba kuzana indi wabo directoma byabikora nk'akazi mani nk'akazi aho bumva ntagaze ari shuka gusa ibikoresho byashize of course ariko ishuka yazana yose nagaruka n'ishuka nayishi mana nyagase amaze ibyumweru bingahe bibiri ejo sase mani cyane Kigali Huye kugira igena ishuka araza n'ingimana nigire ku ishuri arakerewe ubundi ndewe ntacyo uhomba nta niwiga n'uzi ibyo ari byo okay usasa ubwo buriri cyo kugasasa nubwo kameze uko usase gutya wegere tara ukishe gutya muri ushobora no kujya ukabona yitahaniye agateka we nta wamenya ukuntu utuntu two kuri randevu abona uyu munsi banaye ukaba ubundi nkazana umuntu bite kutaza amazi ubu uko niwe wanyirukansaga ko kunsize mwana h'umuhuru tudo mungu se kabyutsa ko bimeze ikibazo ashobora gukemura hano bishatse rero tugenda uri bwitondo wambyukije ariko neza uciye mwana uciye ayi ngata shaka yo kwa kintu yo manyi dukereza bite oya wa kintu umva umve wayambwiye muzajye kumureba mwana wiki muzajye kumurava wawe naragushaka sinzi nashaka kubwira ako Stephen washyaka muhurire hewe kandi utangiye kuzima ariko impinga mwana oya twigere oya wa kintu aho uvuga uyu mushikapi impamvu atamuzi ntabwo akibi wanyu wa kintu asigaye abana kibasumba kibasumba wa mugore w'umusirimu wajya ngo na mugabo ujye none imiterere story unaniwe umwarimu yavuze ndumva ariko umuhungu yavuze mururumbi uba ntubyibagirwe wa kintu hizo ariko nda Simuka byaramwe mwana ugejeje iki gihe atari yaza ntabwo yaraye hano wari hehe nzangira mpamagare telefone yombi
wese koko yayifashe. Umenya ntibushakire hehe koko. Iyi si inshuro ya kangahe muhamagaye? Uyu mwana agiye kumushakira hehe? Use yaba yagiye kwa se wabo? Use yaba yarayeyo iki gihe bikaba bigeze mu masanga hatari yaza batari bana bimbwira koko? Uyu mwana ndamushakira he? Ko wumva rwose ubona ngowe kaho ureba ibibazo by'urebe. Niyo mubwiye nta nubwo abanyitayeho. Ariko ngere ukuntu mba ndi kumuhangayikira. Ariko wagenda kumurebera kwa se wawe. Ibi nanjye ndimo ngo ndahamagara. Oya, reka njyeyo. Nimba abana mumvishe uriya mugore muhorakera aza kumbona. Mwaramutse. Kose waramutsera. Papa Yvode sarahari. Akasakumiro ngo ngwiki ngo Papa Yvode ariko madame nako kanyi wiriwegeje yuko naje iwanyu warageze ukambwira ngo sinzagaruke di none uzanye gutya uraje umva mbare kabiri wamviriye ahangaha Papa Yvode nawe uhari wanterera ipasi iranga agira ku Mama Nata karibu. Oya ntabwo nica ahubwo naje kureba yuko Natacha ari hano yaba yaharaye. Natacha ariko akasakumiro niko ngo Natacha dusigaye tugucumbikirira wo mwana ariko rero ikisetsa ari kimwe niko wabonye umugabo yaragutaye uragije. Oya ndeka mvuge ihangane mvuge Papa Yvode warangije kubona umugabo wagutaye none usigaye ubona unagira ijosi ku mugabo wanjye ntacyo nganze njye kwihigirira abana banjye kanjye guhigira abana banjye icyo bagomba kurya ateje batazasabiriza cyangwa ngo bajye koraraguzwa nk'abawe. Ihangane Mama Nata. None se Natacha umaze kumura byibuze wahamagaye se ngo wumve uko bimeze umusubwire uko ikibazo cyagenze. Reka kiri mushati tugende umunota umwe. Saga nabi cyane twagenda. Utafunze ku muryango ntacyo. Nata. Wiriwe. Ese urarwaye? Uriya muntu ukuzanye se nuwe? Nyuma y'ibihe hahishe byinshi ukuri none ntibigutesha hazaza.